Hello my beautiful people, reka nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane aho muherereye hose. Umva you guys, you better subscribe cause ibintu mbafitiye ni ibintu byiza gusa. Noneho rero, guess what? Today I'm bringing you this couple. Umva, iyi niyo couple iri gutrendinga muri Africa, East Africa, umva period, cause aba bantu bari umva since ko nababwira imbuga nkoranyambaga bazihungabanyije. Rero nabateguriye amwe mu makuru y'uyu mugabo abantu benshi bagiye bibazaho, ndetse n'uyu mukobwa mwiza cyane ufite uburanga ho muri kugenda mubona video zabo zigiye zitandukanye. So uyu rero, uyu mugabo yitwa Hadji Manara Sande, hanyuma uyu mukobwa akitwa Alisa, na abanya Tanzania, baba mu gihugu cya Tanzania. Uyu mugabo rero akaba ari umuherwe, nimvuga ngo umuherwe kuri ubu ngubu. Icyegeranyo cyasohotse umwaka ushize cyagaragaje ko Hadji atunze akayabo ka miliyoni 10 z'amadolari. Ibyo bintu muri kubyumva, amadolari, miliyoni 10 z'amadolari, not million, 10 million Rwandan francs, USD dollars. Yes, uyu mugabo rero niko kayabo afite. Rero kuri ubu ngo akaba yibitseho icyuki benshi benshi bagarutse kwikupura bavuga bati mana mushaka amafaranga, ubundi abakobwa mushaka muzababona. Trust me, kubera ko ku munsi wo ku gatandatu nibwo yari ya propose uyu mukobwa. Umva, imbuga nkoranyambaga zihaye umukobwa ziravuga ngo zigenda zitera comments zigiye zitandukanye, nuko ntashatse kuzishyiraho gusa bajya mu gati wa mukobwa we. Iyo ushaka umugabo mungana, iyo ushaka wari wabuze abasore batoya mungana beza muberanye aho kugira ngo ujye kuri uyu musaza. Uyu mugabo rero yari yakoresheje ikirori ku munsi wa gatandatu aho yari guselebratinga birthday ye, ndetse se na proposal yari ikirori nyine cyo kwizihiza isabukuru ye, ndetse no guproposa umukunzi we. Umva, iki kirori cyari kirimo amafaranga, mana yaje. Umva, hari harimo amafaranga higanjemo ibyamamare byose byo muri Tanzania, byose byari byamanutse byaje muri birthday ya Hadji. Uyu Hadji rero kuri ubu ngubu yujuje imyaka 72 koze yavutse mu 1952 nibwo yabonye izuba. Hanyuma rero uyu mukobwa nawe ari muri 30. Ubwo mperuka kureba imyaka ye, bavuze ko 30 azayuzuza ejo bundi mu kwezi kwa munani. So uyu mukobwa rero nawe ni icyamamare muri Tanzania, akina filme, ni umukinnyi wa filme. Naho uyu mugabo akaba ari umu-entrepreneur, afite business zigiye zitandukanye, ikindi akaba na CEO, afite na TV, afite radio TV yitwa Manara TV. Urikumva, aho rero yakuza akunda football cyane, akunda umupira cyane, yaje kuba rero mu radio presenter w'imyidagaduro ndetse na sport, akaba n'umwanaliste. Hanyuma rero aza kuivamo, aza gushinga igitangazamakuru cye, kuri ubu ngubu akaba ari bosi. Ntabwo ari byo gusa, ni umuvugizi wa Yanga Football Club hariya muri Tanzania. Urumva ko ni umuntu ukomeye, avugira ibigo bigiye bitandukanye, ni umukire. Rero kuri ubu ngubu uyu ni umugore wa gatatu amaze guproposa. Uyu ni umugore wa gatatu agiye gushyira amago, kubera ko mu 2022 hari uwo yari yarashatse, byaje kugarukaho bivugwa ko uwo nguwo nyuma y'uko amuproposje amagambo yabaye menshi ibiki n'ibiki, uwo mukobwa rero aza gutandukana nawe mariage ariko itaraba.
baratandukana nyuma hashizamo nk'amezi atatu amaze kumuproposa baratandukanye. Nyuma uwo mukobwa yaje gukundana na Harmonize, bana biza Harmonize kose abakobwa beza n'abamama nibo bantu yikundira, nibo bantu yikundira Harmonize. Rero uwo mugore byaje kuva kwa Harmonize yatwaye umugore w'abandi, gusa nyine iyo nkuru ntiyavugwaho cyane. Harmonize nawe ntiyagira icyo abivugaho, urukundo rwabo birangiraho ngaho tubona yafashe ba Yoro the Queen, tubona nyine Harmonize namwe muramuzi. Reka twigarukire rero kuri Hadji wacu, muri kubona umukobwa yibitseho. Nshuti yanjye, ni umukobwa ufite imyaka 33, sibyo? Umugabo ufite 72 amurusha imyaka ingaho ngo 42. Umva, see this beauty. Reba uyu mwana. Umva, reba uyu mwana uriya musaza yibitseho. Mwabasore mwe, umva nimushake amafaranga kubera ko mushaka amafaranga kuko umukobwa yese mushaka muzamubona. Noneho rero ntago ari ibyo gusa, ntago ari ibyo gusa. Ku mbuga nkoranyambaga mana yanjye, ubundi bihaye uyu mukobwa bamututse gusa na none abakobwa bamushyigikiye, bamubwira bati go girl, keep going. Umva wowe uzi icyo ushaka, uzi icyo ushaka kwako muri kino kinyejana kugira ngo uririre muri nyakatsi, waririra muri etaje. Niko abakobwa bagenzi be rwose, abakobwa bagenzi be babyishimiye gusa n'abandi bagiye bagaruka, bagiye bavuga ko uyu mukobwa adakunda uyu mugabo, kuko ngo amukundiye amafaranga ye kuko ewana uyu se mwite umutipe. Umva, mwite umutipe, mwite umusaza, mwite iki koko? Ariko nyine ni umugabo ukuze, gatireke kwita umugabo w'abandi umusaza. Ya urero, urumva abantu benshi bamwihaye, andana abakobwa baravuga, abakobwa b'inshuti ze ariko batashatse gutangaza amazina yabo, bavuze ko uyu mukobwa mu by'ukuri yatari kumwe n'uyu mugabo aba yigamba, avuga yuko uriya mugabo atamukunda, ibiki n'ibiki n'ibiki, ngo amukurikiye amafaranga, yuko nibamara kugera mu rugo agomba kugenda akamara umwaka cyangwa se imyaka ibiri, ubundi bagatandukana, umukobwa akifatira ifaranga ngarye akariryamana. Cyakoze ubundi social media hahiye kubera iyi couple, nibwo nagiye mbona n'abantu hano mu Rwanda nabo bagiye bavuga ibintu bitandukanye, bavuga bate ko si abakobwa b'iki gihe babaye, bate abasore bate tuzakuraho abagore bazima k'abasaza babadutwaye. Si noneho reba Hamisa Mobetto nawe yari yaje muri iki kirori, reba uburyo cy'abantu bari baje babyambariye. Ubundi Hamisa Mobetto ntagajya ntenguha mu myambarire. Umva, uyu mugore yambara neza, oh my god, uyu mugore yambara neza. Reba ikanzu yari yambaye, reba ikanzu Hamisa Mobetto yari yambaye, mwayibonye. Reba umwana bafite n'amabodyguards bamwinjiza, ntago yikoraho Hamisa Mobetto, ntago yinjira gutyo gusa, yinjira afite umuntu umwinjiza. Urabona ko yagiye araba Felicita, arabwiye ngo felicitations, muzarwubake rukomere. Ariko nyagasani, urumva rwose yari yabutashyirambwe na Hamisa Mobetto gusa, na Diamond nawe yarahari, abahanzi bose bimanukiye bo muri kiriya gihugu. Hanyuma rero nyuma yo kwambikwa impeta, mva urabona ko nyine yamwambitse impeta arapfukama, amaze gupfukama n'umugabo arapfukama, and then barahagurutse baramuhobeye n'amagambo menshi, amagambo bagiye bavuga ntabwo nashatse kwishyiramo nyine. Aho uyu mugabo yavuze ati n'amagambo menshi yagiye avugwa, bashaka kudutandukanya, bavuga ngo ntabwo tuberanye, ariko ngumaho mukundwa. Nanjye niyo mpamvu nifuje kuguhesha ishema mu bantu bose n'abifuza kudutandukanya, umva batugendere kure, kuko urukundo rwacu rutandukanye na zimwe mwari muzi, inkundo mwari muzi nigeze kugira. Ibyo byararangiye, ubu ngubu mfite new girlfriend, new wife. Cyakoze iyi couple bundi,
niyo yanjye. Urumva ntago ari umugabo gusa wavuze, n'umugore nawe yavuze aramushimira, mushimira uburyo ki atajya mutenguha, mushimira uburyo ki nyine uburyo cyamukunda, uburyo cyamukundira famiye, uburyo cyamukundira inshuti, uburyo cyamwitaho mu buryo buri financially, ndetse n'ubundi buryo no kumushyigikira. Mbese uyu mugabo hakina atakoreye umukobwa, cyane ko anamufasha muri carrière ye yo gukina amafilme, kuko akina filme umukobwa muri Tanzania. Mana umva abantu nyine babihaye gusa bo bavuze bati umusore yamubwiye ati ntuzite ku magambo, ntuzite kuri social media, ntuzite kuri commentaire, kuko bazavuga ndabizi, ariko icyangombwa nuko ngo ukunda mukunzi. Yalla Mana yanjye, cyakoze iyi couple yanshimishije, yanshimishije. Reka tubifurize ibyiza, reka twizere ko basi Hadji uyu ari we mugore wa nyuma pe. Atubabarire, ntituzongere kubona basi wa kane, sibyo? Kubera ko abagore batatu eswe nyine tubifurije ibyiza. Hanyuma rero namwe mwakurikiye iyi nkuru, mwa basore mwe mukore cyane, namwe bakobwa mukore, sibyo? Ya ikindi rero nimba utarakoze, nimba utarigeze ukora subscribe, utegereje iki? Aka niko kanya ko kugira ngo uyikore, umva yikore, kugira ngo tuzajye tubana buri munsi uko tugiye twa uploadinga.